ubwenge bw'inzoka. Ubwenge bw'inzoka nibwo bariko barakoresha bene data, ntabwo ari ubwenge bw'Imana. Nagomba mbwize abantu, wowe witwa ko uri umuririmbyi, wowe witwa ko uri umuvugabutumwa, wowe witwa ko uri umusenzi, wowe witwa ko uri umwana w'Imana waremwe mu ishusho y'Imana, ibyo ngibyo wabikuye he? Ibyo ngibyo wabikuye he? Wagumye naturel, wagumanye ishusho y'Imana. Injya nibaza ngo uyu muntu yapfuye atungukaho imbere y'Imana. Ndiko ndavuga ngo inzu y'Uwiteka kubera iki mwayifashe nabi. Abantu barangije guhabwa ubwenge bw'inzoka, baritegereza babona yuko Imana yabaremye nabi, barangije bafata inzara bazomeka ku zindi nzara, bagira ibyara birebire, babwira Imana ati waturemanye utwara tugufi. Barangije babwira Uwiteka, baravuga ati izi ngohe waziremye ari ngufi, reka twongere ko izindi tukwereke warokwiye kubigenza gutya. Ndababwiza ukuri, Uwiteka arababaye. Zaburi rero ngo abami bose baricara baravugana ngo reka twikureho ingoyi.